Yakubaza utubazo dukeya like ntutubazo tworoshye sibyo tutagoye like indege yahagurutse Kigali ku kibuga cy'indege cya Kanombe si ibintu byoroshye se kumeze nk'ushaka idahaguruka I'm going to go to the house. Ku kibuga cy'indege cya Jomo Kenyatta irangije ikoresha isaha n'iminota 30 iyo ndege ikuramo abagenzi ishyiramo abandi igaruka hano ku kibuga cy'indege cya Kanombe irangije mu kugaruka ikoresha iminota 90 ubwo byagenze bite ni ukubera iki bwa mbere byakoresha isaha n'iminota 30 ubundi mu kugaruka indege ikoresha iminota 90 tekereza nyine wumva byagenze gute No, ariko ni ibintu byoroshye sinzi impamvu uri kubitinda. Nuvuga ngo yahagurutse ifite abagenzi. Reka mbimusonere. Oya nyine kohere, nyine mworeze ngo yatenda kujya Kenya niho haterera cyane niho hamanuka. Kugira ngo nyine urashaka kunsubiriza igihe. Nuvuga ngo indege yahagurutse he ikanombe. Ishyiramo abagenzi. Yikoza muri Kenya. Yahagurutse hano ikanombe. Yikoza muri Kenya. Mu kugenda ikoresha isaha n'iminota 30. Ibakuramo ishyiramo abandi. Kandi bangana umubare wanganaga n'aba bandi nibiro bingana. Ugaruka ikoresha iminota 90 kugira ngo igere i Kigali. Iyo ndege yakoresheje igihe kingana. Yakoresheje igihe kingana. Ko isaha n'iminota 30. Isaha n'iminota 30. Isaha igira harya iminota ingahe. Ndabizi se. 60. Tupulina. Oya, iyo ni umunota. Reka ahubwo wena Brenda mwese batishe mwijije. Igo, igira iminota 60, right? Njye ntabwo mbizi. Wowe mbwira uko bimeze. Gute se kingana ubwo iminota 90 n'isaha iminota 30 none si iminota 90 hari imisari misari ni iminota 30 isaha si iminota ingahe iminota 60 tekereza neza ariko se Frex uvanga indirimbo gute si ibyo mana okay shyiramo BPM kugira ngo abyumve BPM oye nesi mana nesi si ibyo mana nesi isaha iminota ingahe mbwira isaha iminota ingahe iminota 60 Frex yamwe ibiki Frix, be serious. I'm serious. Isa iminota igiye iminota ingahe? Umunota sukagira noneho amasanga. The Choice Live. Meze neza. Ninde wahaye ko ndebiyo ndirimbo yagushishikaje. Namuhaye ikiza. Nibyo nashakaga. Ugeze nawe bagiye kuguha se? Ngo mukuyemo bataramu. Buri ya rengere. Amahoro ndayatanga kabisa. Niyo twavugaga ariko sinzi nange ikibazo afite ikintu kimwe nuko baba yarambajije ngo wowe ntabwo nakubajije icyo watanze ndakubajije ngo ninde wahaye ninde nahaye wowe nta mahoro naguhaye se nakubajije icyo watanze nta mahoro wowe mbwira nimba warampaye ikibazo ni ukuri kubisimbuka nkawe amahoro ntayo guhaye ikibazo Brenda cyo kugira giti ninde wahaye none ureta ngubaza ngo wamuhaye iki unsubiza ayo mahoro uri kuvuga nimba ari wamuhaye ninde wahaye ntago wabarwa sho kandi ari kazo umwe nimba rwa uri kibakwirise icyubahiro nicyo navugaga ninde wahaye icyubahiro ukavuga ati ndagukeje mubyeyi ntangirire heza hari hera kuba tujya kubakura hari DJ mu hari gigi hari chopa hari DJ Nkomeze ikomeze none ibirenge bitambaye inkweto ku murenge barabikubita njye nacyo ayi kuko tuba dupfuye iki ya nizere bikorera abantu bameze ntabwo nari nzi ko ufite umuntu utitiranwa umwitiranwa uwo muntu nyine Brenda yahaye none se wasanga yaragwaye ntubimenye ntuze gufata oh yes Hey, ni wasanga mwe. Ndee, nanugo mandi muri class. Ah, piyo. Ariko ndi mwumvira azwi ko mujya mu ba. Bari zuba. Muri ignoringa, ni munamenye nibyo mwahawe. Ndi munabifite. Ntago baro ari kuvuga ngo uri mafene wicaye aho. Uhagaza aba akavuga ngo uri mafene ukituriza. Kana ngiye ko ari umuntu twitirana nange ntaramenya. Brenda mu wahaye n'uyu. Ubwo ni watari we. Mu yiyumvishije. Shamu bisa nkaho ari wowe. Ubwo uri mafene nyine. Ubwo twakumvise nyine. Meze neza se wanje. Meze neza wanje. Meeting ejo mwagiyemo. Ako kajambo wanje nagari kugaki. Meeting ejo mwagiyemo yari imeze ite? Inyi meeting yari meeting yahuje
abahanzi mu ngeri zose ubwo ngubwo harimo abakora ubugeni harimo abakina sinema abaririmba abashushanya n'ibindi bigiye bitandukanye yari meeting rero yateguwe n'umuryango wa RPF Inkotanyi yabereye kuri ku Ntare Arena n'ubundi kimwe mu byumba bigize iriya arena yose so byari gusobanurira abantu icyerekeranye n'amahame y'umuryango wa RPF Inkotanyi ikindi bakatubwira ko nk'abahanzi tugomba kugira uruhare rutoroshye mu bihe tugiye kujya mu byo kwamamaza abakandida ariko urumva n'umukandida wa RPF kubera ko twari twahamagawe na RPF turi n'abanyamuryango hanyuma kandi bakadusobanura n'ibintu buriya hari ikintu badusobanuriye mpita numva abantu benshi kwa mugani bajya babyiteranya urabona yuko iyo amatora agiye kuba nk'urugero hari abakandida batangwa n'amashyaka tukavuga duti ishyaka rya RPF umukandida urihagarariye ni Paul Kagame hanyuma ishyaka wenda rya Parti Liberal PL bati wenda ni kana kuri hagarariye nandi hari nabandi bantu biyamamaza ku giti cyabo akaza no mukandida ku giti cye so rero badusobanuriye ko buriya iyo barizwa mu ishyaka nk'urugero wa RPF ntago urabona hazaba amatora y'umukuru w'igihugu n'abadepite ntago wemerewe kujya kwiyamamaza nk'umukandida ku ruhande kandi ubarizwa mu ishyaka ryatuye umukandida wo kuri hagarariye bivuze ngo nk'urugero nimba wabonye yuko uno mutipe wo muri Zubi Comedy yatanze kandidatire mu badepite bivuze ngo ntago nimba ubarizwa muri RPF uba wemerewe kujya gutanga kandidatire yawe ku ruhande kubera ko RPF ifite abakandida bayo mu badepite ku mwanya w'ubudepite iba yarasohoye barabisobanura kabisa kandi twasanze na benshi turabyitiranya mu bantu bari bahateraniye hari umupapa Riderman urabizi ko yigeze kwandika akantu ku mbuga nkoranyambaga ati avuga ati mubyumva mutera Riderman aramutse yamaje umwanya w'ubudepite ati twigarire ntidutukane ati maze ndabura amajwi 300 amasinya turwasa kubera ko kugira ngo buriya wiyamamaze ugomba kugira abantu 300 bahamya kuri inyangamugayo bagusinyira nawe yari ahari rero ntamure kubita akajisha tu musaza se bari kubwira yavuze ko yiganirira ishyaka ribarizwa mu cyangwa ntabwo yavuze ko yarimo yiganirira se nyine hari yugana ukaganira nabi ariko ushatse kubanza ngo umusa urumuvumbye cyangwa narabubajije iriya poste uracyayikomeje cyangwa nabugiye ntabwo wakwiburira babu nibyo ngibyo byari ariko n'ibindi byose tunarebera hamwe uko iterambere ry'ubuhanzi muri rusange ryagenze nyuma ya 2023 urabizi ko amatora ya mbere y'umukuru w'igihugu nyuma y'urugamba rwo kubohora igihugu yabaye muri 2023 nibwo perezida wa repubulika Paul Kagame yatorewe manda ya mbere yo kuyobora iki gihugu so tureba ahantu ubuhanzi bwavuye buzamuka kugeza n'ubu ngubu ni ikiganiro cyatanzwe na Dr. Muyomba Thomas ni Tom Close yibutsa abantu aravuga ati buriya ngiye ntangira umuziki muri 2004-5 byari bigoye no gukora ko umuhanzi yakora igitaramo kikarangira ahenshi wasangaga poison pollution noise pollution uri kumva noise pollution noise pollution ugasanga baraje bahagaritse ibitaramo byinshi bigiye bitandukanye atari ko murebye iterambere intambwe intore y'ikirenga tugejejeho ibitaramo biri kuba bikarangira dufite amazu ibikorwa remezo n'ibindi bigiye bitandukanye ariko twari bagatwibwe cyane cyane muri cadre y'ubuhanzi niho twaribaga ubundi rero bakatwibutsa ko n'ubundi gutora ari ugutora neza kandi buri wese yemerewe gutora ufite imyaka y'ubukure ubwo ni imyaka ingahe ni imyaka 18 kuzamura noneho ikindi banatubwiye yuko buriya tugomba kwirinda kwa societing abana na politiki hari umuntu uhagurutse abaza ikiba ni icyifuzo yatanze ni umuntu uvuka i Butare aravuga ati mfite umwana w'imyaka 9 yakoreye umukuru w'igihugu indirimbo y'amatora ati mwazamumfashije rwose nawe kigihangano cy'ikimbagaragaye akagera n'umusaza byaba ari sawa minister aramubwiye ahita atubwirira hamwe ati buriya kirazira no mu mategeko international ya politiki umwana ntagakwiye guhuzwa na politiki ati nunumva n'umwana mu rwego wari kuvuga ngo president Paul Kagame mu mutore ati ushobora kubibazwa kubera ko umwana gutajya kumenya ngo dutore kanaka yahise yasubiza mu isahoda abana bagomba kuvuga kwa kundi ngo abana bagomba kuvuga gugugugu urukumva gugugugu mbese ni kwa kundi ngo bavuga ngo Kagame y'u Burundi ngaho na Kagame wo mu Rwanda nibyo abana bagomba kwivugira bo muri Amerika ubundi bakiririmbira gugugugu urukumva nibyo ndiye mbabwira ko nta mwana wiherera ku kabari hari n'aba bagomba kugarukiriza urukumva gahunda zabo so nuko rero bimeze ariko ku munsi w'ejo Brenda twavuye hariya n'ubundi mu nama y'abartiste benshi duhita tunerekeza mu gikorwa umukobwa dukorana umumama dukorana agiye gusinyira amamiliyoni uburena kampani usinyira kuko wenda niyo yabicuruza ibibiriti yayindi uri kurema nshobora kuzayisinyamo uzabasha kubyamamaza se biba bitoroshye ntago agakingirizo k'abagabo kuzakamamaza ute ariko ndi gukora nako koroshye kugira kwamamaza akaguriraho ubwo interview y'akazi yatangiye yatangiye ahubwo naho mu nshake
Bazanye mu murize ati ubu ngo natse ingingira avuga iti niba utabashije kwifata tangiye gukoresha agakingirizo impamvu rero tugomba gukoresha agakingirizo kugira ngo tugire tubashe kuba twahunga cyangwa se twakirinda indwara zandurira mu mibonano mpuzabitsina harimo sida harimo n'izindi ndwara nyinshi cyane harimo imitezi n'ibindi byinshi tuzi ubwo umutezi wawe witwa mu gifaransa mu cyongereza ni gonorrhea harya yo kubazuriya se nkaho yawurwa ni hafi ya murabazuriya mu kamera mane nkaho yawurwa icyo nzi cy'abantu bayotse ariko nanone nkubwira ati mukuru uyu munsi 24 gicurasi mu isi cyangwa se mu mateka yabaye abagabo bane bahamye n'icyaha cyo gutera ibisasu ikigo mpuzamahanga cy'ubucuruzi muri New York mu 1993 buri wese akatirwa igifungo cy'imyaka 24 urumva rero tuba dukeneye no guta mutwe tuntu eh utu updates ugomba ku updatinga abantu kubera yuko ariko nyine kuri uyu munsi impamvu nashatse no kubigarukaho nuko mu president muri Ecuador witwaga Aguilera ubwo Ecuador iba mu kuye mugabane no muri Europe ngaho no America yepo nyama zawe nyice ngaho ndabareka America yepo kumumbaza nkaho ndi gugu bakonde bamenya ko ntakuba ngaye ngukore nyuma y'iko nubwo twaturanyije ibyo bintu unavuze n'ibintu byo kuri FPR kandi tugeza no mu gihe cyo gutora nabonye hari n'aba diaspora baje ariko si ngombwa buriya k'umuntu si ngombwa k'umu diaspora aza gutorera mu gihugu kubera yuko no kwitabirira inama ubwo nuko bari bafite izindi gahunda nyine bari bajemo ariko ntawe sinyaka ko umuntu yavuba hari yangaje kwitabira inama cyane ko inama nka ziriya kenshi wenda nk'iriya yo gukora y'umuryango ni yo hari ukuntu nyine yumvikana ariko inama nyinshi z'abahanzi tujya tujyamo nta kintu ziba zimaze urebye muri rusange n'ubundi muragenda mukicara urukumva abahanzi minisitiri bakamwandikira ko yahageze cyangwa state minister ariko wakumva mu bibazo byose abahanzi batanze nta na kimwe kivaho ngo gifatiwe umuti ndibuka twagiye muri Remigo n'abahanzi bose bamanutse n'abamakanyaga abato abakuru turicara basanga ibibazo byinshi by'abahanzi abahanzi bafite ibibazo byinshi bahava batoya akanama ngo komite yo kubyandika ikazabya addressing none tukabishakira solution hamwe n'abandi iyo nama nari nyirimo no bu WhatsApp nyirimo group nta muntu wigeze wandikamo kuva twahava acema amezi umunani uri kumva admin se urumva nyine yaba nde uretse uhagarariye abayobozi ntore tuyisenye abahanzi ego nibyo biri seriye noneho kandi ugasanga bari kudutoza ngo urabona umuyobozi umuyobozi yavuye muri ofisi akajya gukorera kuri tele bamuhereza komisiyo misiyo urikumva bamuha misiyo uwo munsi we urumva abawubyajeho umusaruro ku buryo benshi usanga bifuza kujya gukorera hanze y'ibiro kurushaho ariko twe guhamagaye umuhanzi Bruce Melody akaba yamaze kuri coding indirimbo eshatu umwicaje amasaha ane mumaze kuganira ibintu bitari bugire icyo bigeraho aragiye arariye aratashya ngo se nta nariye aritahiye ariko wowe wavuye muri office bakwandikiye misiyo yawe urukumva sometimes bazira turuvana n'umuhanzi ukijya muri biriya biboro ubwo se ubwo ntibikwiye nibyo Red Bull yanditse avuga ati se kuba kuyobora urubyiruko cyangwa se kubavuganira bisaba iki cyangwa se ni igiki tugomba kuvugira urubyiruko cyane ahubwo Red Bull yanditse akantu buriya k'ubwenge yananditse ngo reka nkarebe kugira ngo buriya ugiye koga amagambo umuntu yavuze yabyiza iyo yavuze uko yavuze kugira ngo ntaza kubeshyira igisumizi buriya Riderman impamvu yise rusake nuko abyuka abandi baryamye akabakamba niyo mpamvu ni rusake ni rusake nukuvuga ngo we abavuga ati ngiye mbyuka bakiryamye nkakora rero umuntu nk'uwo ntabwo ugomba kumubeshyera mu byerekeranye n'ibyo yanditse cyangwa yavuze ariko yongeyemo n'akantu ko kuvuga ngo ese umurasta yayobora urubyiruko muri iki gihugu biri mu bibazo yanditse kuri Instagram akantu k'ubwenge nashakaga natinzeho yaravuze ngo ese abadepite bahagarariye urubyiruko mu myaka yashize umusaruro wabo murawubona uri kumva ese ni ibiki mwifuza ko depite uhagarariye urubyiruko yavuganira urubyiruko ni izihe mpinduka urubyiruko rwifuza mu nteko ishinga amategeko
ahitaneza akana ati please mu bisubizo twirinde amagambo arimo ikinyabupfura gike n'imvugo zisesereza twiganirire. Urumva rero nabahanzi baba barabonye. Urumva yatwibukije ko tugomba kureba abaduhagarariye ubundi bakoze iki. Akenshi hari ibikorwa byivugira. Iyo rero ibikorwa byatangiye kujya kubishakisha. Ubukemanga. Naka kanya turareba umukuru w'igihugu stade turayibona amabare za bare ziri kuzana kanya mukanya giye gutangira Dekune Gold agiye gutarama turi kubona imihanda turi kubona ibibuga by'indege biri kubakwa urumva ibikorwa birivugira ariko nimba umuntu ari kubwira abantu ngo ese ubundi mushubije amaso inyuma murabona DJ mu kujya muri The Choice byara mu mari iki urabona kaita kubaza abamo ngabamo urukomba ni cyo gikomeye cyane so ni ibintu byinshi bro ndaturi kuganireho ariko reka muri kugiye kubigenza mukanya twari tuvuze ku bintu byerekeranye no kwirinda ibintu byose bituruka mu busambanyi bukorwa n'abakiri bato ndetse n'abubatse muri rusange kuko buriya n'abagabo bubatse cyane cyane ahubwo batumari ubundi muri ya gahunda bamari iki babu muri ya gahunda ubudahemuka mubashakanye abakiri bato birinde usambanye abashakanye ubudahemuka uri kubibona gahunda zitazirya kumwe noneho ngiye mu minsi yashize hari umuntu wakubise akaboro urikumva akaboro numva karimo ubwenge ariko nkabona ni mutoya nkibaza ahantu ubwenge yaba yabukuye yagize gutya aravuga ngo buriya ngo umubiri ntago wapfa kukurya utawushimye urikumva icyo kintu sakaje si ijambo ry'ubwenge nubwo ahagana muri 2024 ntago wenda nzaho yabivugiye ubwo ngiye kwa dressinga nabi niyi nsigamugani yaturutse yaravuga ati umubiri ntago wakurya utawushimye uri kumva ni umwana uri aracyari muto ariko ari talented ndetse ari no mu ba DJ bakeya muri kino gihugu b'abakobwa ubona batanga icyizere banitinyuka bakagenda bakavuga ibyerekeranye n'ibintu nk'ibyo bagashishikariza urubyiruko n'abandi bana batoya ko bashobora gutinyuka byinshi benshi batinya yitwa DJ arivuga nawe DJ Freaks DJ Freaks bad man bad DJ yitwa DJ Freaks benshi wenda mwagiye mubona ku mbuga nkoranyambaga n'ahandi hagiye hatandukanye ni umuDJ ukiri muto w'umwana w'umukobwa ntabwo biba byoroshye Brenda kugira ngo uzabone umukobwa yinjira runo ruganda hanyuma aze akiri muto nka DJ Freaks ugereranyije urundi ufite imyaka ingahe DJ Mu yes mubwira hindukira kure ni Gen Z ubwo ari muri 24 munsi nyine ya 24 ni generation ya 2000 kuzamuka 2000 kuzamura Brenda we precise uretse gake ikibazo mubajije ndacyumvishije yatangiye gukora umuziki afite imyaka 20 nako sorry yatangiye ku DJ afite imyaka 26 ari kukubaza ari yaramuje ugereranyije ufite imyaka ingahe igereranye umbwire imyaka mfite nka 23 ni sister bro you're going far mukunya itatu ni myinshi nyinshi ehe turababara yeah mucho nawe precise witwiba bro ubwo nangiriro nkurikije ari munsi imyaka 1000 ni 20 umva ara kanumvise babo kanumvise ngo umuntu udatinga umuntu umukobwa kuva mu 1994 kugeza muri 2001 gushobora no kujya kuyobora Uburusiya kubera eh baragura yeah hot they are very hot uje ureba se ibintu bera muri ndabihakanye none se abana bati TikTok bakoresha bangaka aba TikTok bari bavutse 2005 nibo bana bari none se ntibarimo batanu reka reka wibabeshe oya cyari kane wende 2004 wende Brenda aravuze kuva rya bisuvuze 1994 ku bari imyaka 33 none se sibo kugeza ryari 2001 bisumura afite imyaka uziko umuntu wa 2023 ubwo rero aba ari munsi yaho muba muri gukubata ya pressure ya sosiyete uyu ari munsi yaho ntabwo waba inkoro ndetse si yabikubwiye kuko nandi mukuru cyane ufite 18 wapi 20 basi nagerageje you're trying ako umuntu ntabwo ubona ko azuzuza nka 20 vuba sibyo ra sekuri uri kunkuza ujya hehe mana yanjye eh nuko nguko dore baririje batangiye umuziki tukavuga ngo barashaje kandi batangiye ari bato ni bato cyane eh nange arimo bajya kugira ngo nakuze na 21 yeah ariko no avuze ngai umwe niyo ngiyo
byatumye mvuga imyaka yanjye kuri televiziyo. Oya imyaka ufite nage gayitse. Yes, DJ Freaks. Twakubonye ngiye nakubonye bwa mbere ku mbuga nkoranyambaga ariko bavugaga yuko sinzemo abajya ibyo cyangwa byari byo gutwika byo kuri social media. Iyo kuri ugiye kuba ngo official DJ wa Bruce Melody. Byari byo cyangwa ni ibintu byo gutwika byo kuri social media? Ah mbona ngo ni busy. Nago sinzi niba bitangaje ariko nago bishobora kuba bya ariko nago nago ari ibintu nago mbi nakene bizyo. Nago barakwandikira ngo babihuse. Nago baranyandikira of course yeah. Nuko ngo no gutwika kwa social media. Bashaka ko ari gutwika nyine kuba ariko nanarwo nzi byavugiye hese. Bya baba arapaje barabivuze kuri social media. Ako se babu ko bavuze ko bajya batangaza ibintu nk'ibyo. Yibere nko mu interview akaba kubise nk'akantu hanze ati Kini sorry yaje muri 155. Ako kama ariko nyirubwite kama mu yabafite amakuru. Yeah, ariko nge na urumva kuri noza kuri social media havugwa ibintu byinshi rimwe na rimwe ngasangana n'ibyo nzi. So ibintu byinshi ubona kuri social media urabyizera? Oya. Okay. Ni ukuvuga ngo wowe nawe wabibonye kuriya nta hantu uhuriye nabyo nta kuvuga ngo nta ruhare wabigizeho. Na Bruce Melody ntabwo turanavugana na rimwe tu. Nta nubwo murahura se? Oya twarahuye. Mwarasuhuzanyije se? Oya. Kakundi ushaka kujya muri shaka. Muheruka guhura ryari? Hashize igihe. To be honest. Nk'igihe kingana gute gerageza ungiye? Like umwaka se? Umwaka urimo ya. Aho ngaho uraza kudufasha. Urumva hano hanze hagiye amakuru avuga ngo Bruce Melody yibagishije inda. Njye ngiye kwereka ifoto namufotoye video namufashije ubundi kuri match. Ukurikiza igihe muherukira umbwire nimba nawe ubona yaragabanutse cyangwa utaragabanutse. Sibyo. Oya ngiye ikintu yaribagishe se. Nyine niko bavuze ariko nkawe muherukana ngiye urumva ngiye simuza yifite. Sinanamuza atayifite. Yambare takibagisha. Nimba bishoboka. So, ifoto wabonye rero ntabwo iguheze ikize. Nese ifoto wabonye ngiye ngo turebe. Ndaje gushyiremo video urikumva. Bagiye kuba bayishaka video ya Bruce Melody ari gukina muri Kigali Universe. Ego. Yambaye jezi kabisa imwegereye. None uraheruka urambwira uti inda naherukaga. Nkurikije nimba atari sport. Oya hariya hari. Cyangwa se racyari ya yindi. Hari Melody yarashonje. Hari ntabwo yari. Kuko video urayibonye already. Eh ntabwo wajya mu kibuga wariye. Urya nyuma. Byagenda bitugiyemo wariye. Wayituruka. None se wakinye iminota ingahe? Umva Melody hariya yaravuze ati rero kamanza njyemo nshonje ndaza kurya nyuma mana iranda ntabwo yigeze igabanyuka. Oh yes. Hara na breakfast yari irimo. Ubwo wowe umubonye yahaze ibimeze iti binganite? Mese nta buzima. Usibye kwitse. Bi ambabariye yabikora. Ambabariye. Urumva njyewe sinjya mu bitaramo. Uri kumva? Ikindi cya kabiri Melody se kiriya cyamari twahurira ganye mvira ariko mana ubyo umwumva ntago kono Melody nimba umuze ko ibice ntago yafata emuze zinenga agiye kwibagisha oya ako ndi ucere kwiyo lebo ntago wendese nundi nagi no azari no gorora iya zayi no uzamubonye ko uzabaze nuza nabonye araka interview Kocha Gary yiye sinzi ibintu yari kuvuga ngo mero dakunda umufungo mana namenye ko akunda umufungo nge ntabyo nzi urumva nimba ko akunda umufungo nkuko Gary yabivuze urumva yafatizo Emma akajya kwibagi none aho ngimba uratekereza ni nka miliyoni zingahe bafashe kugira ngo bakatinda sibiza ariko zishobora kuba zaba hejuru y'ebyiri cyangwa n'eshatu gutyo zaba ari nyinshi mana ntabwo zaba ari nyinshi ubundi urumva inda kenshi bakubaga iyo twite urangiye kugura umwana. Akabazi k'amatsiko iyo bayibaze ntabwo ishobora kugaruka. Indita kurya wayo. Yagaruka ukomeje ukarya n'ubu. Indita ari mu mubiri. Ni nk'inzara urazica zikamera. Umva Flix, indita kurya wajya kwibaza. Wayibaze inda ntikurya, urarya bikamanuka, ukaryama. Ese ubwo ugiye ukagwa ku iseta dore abantu bagenda bakagwa. Ese nawe uracyazi ko bagira ku iseta. Kera n'ubu ngo bagira ku iseta. Ubundi se wowe hari ahantu bagiye ngo ni ku iseta mana. Ibaze bugema na mukanya banyohereje viramo banyohereje video y'umukobwa wiyengesheje ikibuno nk'ibyo nyine byo kubagisha cyangwa kwiyongeresha bro ikibuno cyaraboze oya inyamivamo ubwo ariko yibagishije ahantu hatemewe hatari hazimye ubwo ni muri turuwasa ntabwo ngana ahangana science oya ntabwo nize oya ndya science nubiza na ariko nyine ndasoma oya yarayigize uvuga ngo warayigaga ariko niho yumvaga oya yego ariko ndasoma nta kibazo cyo kwandasta ukuno skin imeze ajya ho layer ya mbere ya kabiri ya gatatu byose byari byegutse
Oya. Hasigaye masozo gusa. Ari yakoresheje 2000 ngahe. Nagiye mu yagiye kwa yagiye kwa nuzi. Yagiye muri Nigeria. Kwa hariya ari abaganga bitu. Nitusha gukora ibyo bintu waje ujya ahantu hazima. Ha fresh ugatayamo miliyoni zawe nkesha tukuga. Ukemera baz. Ugahe ukavuga ati nishaka me broker ariko mfite nyasha. Nimba ari nyasha nsabwa. Nyasha. None se niba ufasha kongera kuzamura aya mafaranga wari wataye. Eh. Cyane da. None se nyasha nyasha. Bashira nesu. Mane cyaze muramba bazibaze gufata miliyoni 3 bro. Ukazita kuri buri, only buri. Nanubwo uri mane. Nese wanago za gukorera uramutse uzifite. Izina ry'Imana zankorera iki se? Nese wandi zibakorera iki? Ahubwo se ndabizi. Ko njya muna se DJ wa 4 ariko najagira ngo ukabona nyewe. Oya mwana niba afite aga like a small size arukuntu kabaka fresh rege kabigukorera. Urumva utagiye mu bintu byo kuzana ngo byo wabibaza babu kabisa. Babu saraga fitara gakoresha. Babu ngurenda gukoresha sajaye. Urako nda small size nyine tatumwumvishije nawe. Ngurenda gukoresha sajaye. Ashiraho buri wagwe deji. Eh nyashi na nyashi. No ibaze ko yari mu baby ufite video yange ndi kugenda nyine gutya inyoma. Yarayifashe ashyiramo kakarimo ngo nyashi na nyashi. Navuga ati indirimbo bushaka ko ari nge barebye bagata babona igitekerezo. Ntakuntu byahurirana na size yange. Eh bisaba cyane. Turaza no kuvuga kuri career yawe nubundi uri kuri pro I mean uri mu DJ uri gutanga icyizere ku buryo abantu benshi bakunda mikizere nagiye mbona ama video abantu benshi bagupostinga uri gukora mix zawe n'ibindi bya bitandukanye kubera iki ku myaka yawe mito yumvishe kushura kuba DJ ntutekereze kuba nkanje nakuze numva nzaba mu pilote urukumva akunda mu pilote nyobwe kino kiganiro uri kumva no Brenda nani modokira kugomba kuva wapi urukumva ntarubwo nzi cyakora ndi kuganira giye mu ndege yapfuye ku kibuga cy'indege abaforo hafi na itebeka cyane urakabya mu buzima bwa ni niyo talent zaje ntago kubesha bro urakabya mu buzima bwa ufite talent kanako kugurishije ndege ndege tuyigume mu cyangwa twisoje jewe ariko jewe pilote ngwe kugendere iyo nyine natwaye kuva nabaho kandi nayo ziko zaje nyabo kirere kugira ngo duhaguruke kugira ngo duhaguruke twagurutse kirere nabo bacyo wasanga ndege yavaga yapfu turaparika rya ego numwe kuje gaje ndege yapfuye kubera iki wowe utifuje kuba ibindi bintu bigiye bihari bitanga n'amafaranga ukahitamo kumudije actually umuntu wese konate akora ikintu kimurimo cyane ikintu kiturimo nicyo kituganza so kumudi ari n'ibindi bintu byinshi nagerageje gukora ngerageza kujya mu ma studio gukora indirimbo ngerageza kujya mu biki freestyle asubira yo ni yabo wenda n'urucaba abantu cyo ntugisengera yeah so bona nago biri kunkorera tu ariko ngiye kuri table n'izi bintu by'u DJ mbona ni fresh ndavuga ati why not ubwo hari ryari watangiye kubyiga mbona umwaka ushize last year wabyigiye hehe no mu DJ wamfashije mugenzi wanjye ubwo mwigiraga he mwigiraga iwe ngaho yari umuhungu yari umukobwa eh anacyo DJ ushize ivuga bro DJ nde bamwita nde eh itse gari kuri kumbesha Baburega nago mani akurura ibintu oya ariko ngiye nagira ngo abantu bumve yuko ushobora no kugenda umusoro akakwigisha ntihagira ingaruka mbi bitewe yes no all right no mo tipe wanyigishije ariko numva nubundi umuntu agenda iyo umuntu akwigishije ugenda ubu no kwandi ba DJ ukora utoyo yo gutyo nagare wenyine wanyigishije no mujama wanyigishije nakobwa gutyo yeah ubwo rero ngiye nkibona Jeffix hano navuze nti wabona Brianna ari wamuhaye inspiration yo gutangira u DJ wasanga atana mwemera kubera iki Brianna urumva why not Ila urumva nyine kwera ko ndi umuntu babyemereye gutekereza utuntu nkundwa ariko noneho kubera ko una hari nashaka kwibariza ninde wabaye iyo inspiration mu Rwanda umu favorite wanjye ni Ila mu bakobwa mu Rwanda ntabwo wagendeye kuri taye zimwe cyangwa oya Ila ararenze man afite skills ni taye ku bindi afite skills kandi numva se aba DJ akora utuntu twa scratch nk'igiki DJ Ila akora kuvuga uti kabisa azi gukora like azi public haramucuranye public ukabona ari gucuranye public nyine dawe ni ari gucuranye ako azi public to yeah n'umuziki azi indirimbo nyinshi cyane azi indirimbo nyinshi ni namukuru muri iyi kariyeri hari akantu nabonye kuko kandi tujya tumanuka kuri Instagram cyangwa se kuri TikTok wari ukuntu aba DJ baba bazi uburyo umuziki uhera mu mutwe ukamanuka ukajya mu birenge kugira ngo umuntu yinyeganyeze ibyo ni ibyo cyangwa hari abantu barambeye
nabonye bazanamo n'ibintu bya hari ako ndebayo ndasumukara nubundi nikose kakana ko kari inzobe itararyanwitse babona ari kubiye ngo ngeza ku kazi wa karabye banga kumva ese nawe nakarabye amazi mabi hangize ngo nakarabye rezo stanyante okay mukoresha treatment yari kugira ngo umenye public yawe ya ubundi ngewe ikintu nkoresha sinzi wenda nabandi ko bemeze ndeba age z'abantu mfite cyangwa ko mfite abantu guhera mu myaka 30 kuzamura cyangwa se mfite abantu guhera kuri 18 kukuma kuzamura kugeza nko kuri 30 iki gihe mitamenya ko ndi butemo utu new hits twadanje none ari abantu babahera bari bakuru kavuga ati ndashiramo hip hop za kera se ndashiramo indirimbo za kera za Celine Dion ndasha nge biterwa nyine n'abantu mfite age zabo tu ni ko mitame mvuga ati kamatemo gutya yego ya ubwo se ntago ujya wibeshya makuru kuri reba babu afite imyaka 50 ariko arukubinjya mubona n'ubwo choice birashoboka ngo nakuntu njya wibeshya birashoboka ari tuno ajya kubita twagurishya gurishya nka muri new hit utuwezi twa tuntu twagurishya nani nge muntu tazi niko wize muri kaminuza akahari ko wone nakahe kamwereke bre bre na yenda gatsibura nawo gatsibura rego iyi muntu azi kintu urya kwigana ariko yundi biravuna niko naryamye uko nyine nawe natindi kintu muri ishi ubwo se ubwo baba uko afite nka 50 sibyo maze rero ukibeshyoshyamo karahanyuze kandi wenda we yikunda new hit ntago wasanga baricaye gusa ubwo tubihindurute wenda naga ari iki ariko babo naga afite imyaka 50 like rego urumva Brenda nk'umuntu nyine w'umusaza kumva umusaza ashaka kugira umwana muto aba numva eh nubundi rero nimba yigize umwana muto of course ya vibing your boro tu tour daje ni ikibazo cyakoze mu ariko buriya rero kwandite wanda n'abaganga yashareka mbabari uyu ariko nta kibazo gerageza umwiri Nibite ku bwanwa nubwo nateyeho Oya ma ntago ukuzerega cyane ntibagusarisha nawe ngo wisajije Okay ngambira nkingaye 25 Ngo Sharai Ako nago uri kure mani Oya ni muri 25 6 7 nago irengeje kabisa Uri mu kuri kabisa Brenda nago yabyemera kubera Brenda urumva ngiyewe yanyumvishe kera mu runana ndi semana Ari n'utuntu ajya atamatwa imigani ukavuga ngo mama rega yaba abantu irese sumvise uriya muzungu umugani yaciye kuro bwinshi ngo ntabwo bukora umusoro ari umuzungu w'umuzungu yavuze uwo mugani ndavuga ati bro uyu mugani mwaciwe mugani uburo bwinshi ngo urabona barabaje ngo ni ingoro ya mugani zimwe mu kinyarwanda uburo bwinshi ntabwo bukora umusoro tondi ndavuga se muno muri gako koko ariko ngo maje umusoro ntiyawomenye eh abawuzi mbariza babu mugani ikintu ngewe erega Brenda ikintu tugomba kumenya ahubwo ntitukana bivuge nkaho turi very proud nuko ngo kumenya ibintu ntabwo bisaba kuba ujyanye n'imyaka yabyo ahubwo gusoma kwi documenta no kugana n'abandi buriya birafasha nk'ubu nzi story za Yesu Zakayo kandi sinari impari nzi story za Rwabugiri Rwanyonga umugabe kazi kangazi n'ibindi bigiye bitandukanye ibintu uvuga ntabwo ari ibintu wasomye Nese ni nabaye mu. Ntabwo ni ibintu byanditswe mu bitabo. Ibyo bintu ni inkuru mbi ni inkuru mbarira. Ni inkuru mbarira. Eh ni inkuru ndi kwari. Ese wabanga inkuru mbarira no kavuga ngo urwarwa ruraryoha. Rwagwa se ndavuze ko ruraryoha. Oya ni urugero nyine nta. Oya, warabibwiwe wavuga ngo urwarwa ruraryoha kana karabimbwiye. Eh, ariko nyine ako kanwe kana kana ngo ugikongeraho. Niho twibira. Nyine murumva kadakenewe. Ako kana kana yige. Je muntu wanyumva twatugani babajya dutamo. Usko yabivuze Peter hari akifata ku mutwe. Kaba se babu ko njuvuga ngo kuri muri jeans. Oya ariko njye mbaye nakuze bya bari fresh. Bya bari fresh bya atari. Ariko nyine abantu bajye banabimenya gusoma bro. Tujye dusoma. Ari ku dushono kudasoma. Ubuno no byara bonuke. Ariko ni wiki. Apani chupa. Uriko. Nure shora aryo urisome n'ibimi mirimo yashimwe no witeka. Muri Bible birahanditse. Ariko. Ari bako nakize ubwenge bwinshi byagiye fane. Ubu ngubu hasigaye hari ama I mean hari borushaho gushyira muri telefone kuno buryamye. Ikaba iri kutera story ikubwira inkuru ugafata nk'igitabo runaka. Aho kugira ngo ufate time yo gusoma nimba ugira ubute. Cyo kikaba kiri kwisoma kikubwira nyine wowe wumva pa kusinziriye. Mu buryo bwa direct nta n'ikintu wakoramo. Urumva? Biba bigomba kubaho.
Yeah. Ni fresh friend. Nyamara nasomye. Wenda naryo ugine rikazaho ariko nibindi nabanje kubisa. Ariko ibyo nabyemera kubera ko ari umuntu ari muri mu bantu cyangwa se abanyabwenge. Banditse dictionary bayivana mu cyongereza bayishyira mu kinyarwanda. Na uzarebe ni wandika ibyo bazakubwira uzabona ubwenge bwacu aho buhari. Nako tutari twagize. Erega hari amagambo biba bigoye gushyira mu cyongereza. Urumva ikintu ukora ukora translation ugafata ijambo icyo twakoraga ni ijambo ku ijambo, ijambo ku ijambo. None iyo wanditse interuro bita bigora Google uhuza izo interuro. Ubwo rero nayo ubwenge bwawe burakemanga. Nta kintu nyine ni ni AI urukumba ntago wayirenganya. Afite AI cyose kabisa. Ako kuri AI kibivuga iki? Ntago birahagije. Nago twakirwe tujya mu mako ntago mbizi that's it. Okay. Yeah. Ya reka rero dushimiye na Flix kwera ko nari hano cyo ngenda cyafite akabazo nshaka kwibariza. Kwera ko nshaka kugira guhindura umwuga. Nkibera umu DJ. Nanye nshaka kwibera umu DJ. Nicyo wabwira urubyiruko cyangwa se bagenzi wawe bakurikirana Flix bakavuga ati ngiye ndashaka kuzaba Flix ndashaka kuzaba umuntu nyanange DJ w'umukobwa mu Rwanda. Kuko benshi baracyari kwitinya. So njyewe actually urugendo nashakaga naratangiye ikintu nshaka kubabwira nabateguza ikintu nshaka gukora kiri very big mfite ishuri nago yatangiye gukora twitwa Just Now Empire ni ishuri rizajya ryigisha aba DJ bose abafite ubumuga abakobwa abagore aba nyine uruhande rwose waba urimo twe tuzapfa kuba amaboko yawe akora n'umutwe nta kibazo ufite nyine ushaka kwiga ugafata nibyo ngibyo so niyo jana ndi gufightinga kugira ngo wenda bizacemo so mwitegure ko rero hagiye kuba big thing hagiye ku bintu bya danje yeah ababyifuza n'ubundi bazaca muri abambaranye kuko actually ntago nyine turatangira biracyari muri process ariko n'ubundi mugomba kumenya ko hari yo plan and then iyo umuntu ari ready anyandikira kuri Instagram ubu ngubu bamwe twatangiye gukora groupe mu kwa gatandatu mu hagati mu matariki ntamenye neza kubera wenda uburyo bwa financial niki tuzatangira so umuntu uri ready nitwa DJ Flix ahantu hose nyine muraza wenda gushaho usernames zanjye umuntu uri ready aranyandikira tukavugana amafaranga tukayavugana ntago ari menshi ntago bigoranye and then tugapanga iyo umuntu ariko afite courage nyine n'abantu bafite courage that's very good yo kubaza utubazo dukeya like ntubaza koroshye sibyo tutagoye yeah like indege yagurutse Kigali ku kibuga cy'indege cya Kanombe si bintu byoroshye se kumeze nk'ushaka idahaguruka niba wari itwaye babo neza indege yari igiye mumbaza ibintu sinzi n'ikibuga cy'indege nuko kibona gurutse oya ariko ni byoroshye ngiye kukubaza nubwo ngo indege yagurutse Kanombe yigire Nairobi ku kibuga cy'indege cya Jomo Kenyatta irangije ikoresha isaha n'iminota 30 iyo ndege ikuramo abagenzi ishyiramo abandi igaruka hano ku kibuga cy'indege cya Kanombe irangije mu kugaruka ikoresha iminota 90 ubwo byagenze bite nge no kubera iki bwa mbere byakoresha isaha n'iminota 30 ubundi mu kugaruka indege ikoresha iminota 90 byarangamba simbyita none urabimbaje ntekereza nyine wumva byagenze gute No ariko ni ibintu byoroshye sinzi impamvu uri kubitinda. Nuvuga ngo yahagurutse ifite abagenzi. Reka mbimusonere. Oya nyine kohere, nyine mwore ngiye tenda kujya. Kenya niho haterera cyane ho hamanuka. Kugira ngo nyine urashaka kunsuriza igihe. Nuvuga ngo indege yahagurutse he ikanombe. Ishyiramo abagenzi. Yikoza muri Kenya. Yahagurutse hano ikanombe. Yikoza muri Kenya. Mu kugenda ikoresha isaha 30. Ibakuramo ishyiramo abandi. Kandi bangana umubare. Wanganaga n'abandi n'ibiro bingana. Garuka ikoresha iminota 90 kugira ngo igere i Kigali. Iyo ndege yakoresheje igihe kingana. Yakoresheje igihe kingana ko isaha n'iminota 30. Isaha n'iminota 30. Isaha igira harya iminota ingahe. Isaha ndabizi se. 60. Tuburinda nige. Oya, iyo ni umunota. Reka ahubwo yena burinda mwese mbakishe mbijije. Igo, igira iminota 60, right? Nge ntabwo mbizi. Wowe mbwira uko bimeze. Yakoresheje igihe kingana. Gute se kingana ubwo iminota 90 n'isa n'iminota 30 none si iminota 90 hari imisari misari ni iminota 30 isaha si iminota ingahe iminota 60 tekereza neza ariko se Flix uvanga imindirimbo gute si ibyo mana
Okay, shyiramo BPM kugira ngo abyumve. BPM. Oye, nesi sa higi minota ingahe mbwira? Isa minota igira minota ingahe? Minota 63. Flex ya maybe. Flex, be serious. I'm serious. Isa minota igira minota ingahe? Umunota sukagira noneho amasanga. Amasaha. Nyine no kugira ngo ivuge kandi wese ubivuga. Aha, mutsimari umpamvu busongoye no kugira ngo winjire aho bawutera. None se uko uringane gutya ntago wamanukamo. Uringa no kuvuga ngo impamvu umusumari cyangwa urushingiro barusongosoye? No kugira ngo winjire aho bari bubutere. Nyine niyo ni ku uremye kugira ngo nyine ukoreshwe tu kuko utameze kuri ni wakoreshwe ni kugomba utameze kuri ni wakoreshwe nawe udafite amaguru abiri ntago wagenda nagendera mu igare ariko ntago ariko ware ntago waremewe kugendera mu igare okay ni sawa cyane yeah Brenda nta kabazo ushaka kumaza kari tricky ngiye mwiriza kandi iyo ajya ibagera tegereje korona n'umwana ukiri muto umva bazi ibintu by'indege nta kibazo urata umwana ukiri muto buri igihugu cy'u Rwanda kigira uturere tungahe 31 yeah ubwo kikagira intara zingahe intare enye ubwo arimo n'umujyi wa Kigali cyangwa utarimo urimo intara eshatu n'umujyi wa Kigali hanyuma iburasirazuba iburengerazuba amanenye nenye n'umujyi wa Kigali harimo umujyi wa Kigali na ubwo neshanu harimo n'umujyi wa Kigali ubwo umujyi wa Kigali ugira uturere tungahe dutatu u Rwanda rukagira tungahe wavuze ko ari tungahe u Rwanda uturere uturere 31 ahubwo ako kamwe nakahe nakawe nakagifutanshiriyo kubera ko turi inshuti arankaturiye nk'umuntu wawe ako siko byona byivukaga kera sinzi n'ubundi mba ari byo ako numva bishobora kuba ari byo u Rwanda rugira uturere 33 kamwe nakariho banzira ko warunyugije ako kanaka babo nakanyunye mumahe ariko ni fresh ariko I tried kabisa ya wagerageje tubaze twashize babo oya tubaze kare tuba duhari ako se sinezi ko naza ngo abadj reka bahuza nkubaze rata yeah ku mupaka wa Rwanda n'u Burundi n'ubumva habere accident ha ndi bita muri zone neutre uri ko byumva ya accident kuba accident nyine abantu barapfa abantu ba abantu nyine abo anyine urumva hamwe bimita nyine muri zone net ikumva abarokotse bazashyingurwa he ku mupaka habera impanuka abantu barapfa muri zone net muri no zone muri mupaka buri gihugu kigira ubutaka hagati y'igihugu n'ikindi bita ko nta butaka tutagira nyirabwo kandi ubundi umuntu ashyingurwa aho yapfiriye cyangwa akamunyana n'ese bakoze impanuka bavuye bari kuva mu Rwanda okay bari kuva mu Rwanda bagi Burundi bagi Burundi noneho habera accident nyine muri zone net Nge numva bashyingurwa mu Rwanda ariko tu. Niho babashyingura. Niho nge niho nabashyingura kuko nese babashyingura aho bataragera. Kandi barokotse. Nese barokotse barabashyingura. Wavuze ko bari bapfuye nago ibyo kurokokana byo. Wewe nago nge ngeze mbyumva man. Nese mu wavuze ngo iki? Nese babu twatwabika. Sinamuze abarokotse bazabashyingura. Nese abarokotse barabashyingura. Ubwo bibaye nka kwa kundi bavuze ngo uwe n'umuntu wiyahuye ngo amubwire inama ibaze. Akabazo kari cyo nabona urambabaje. Akabazo kari cyo kigenda cyangwa kubaza. Ashaka baza baba. Niwe munyabwenge dufite hano. Mu bijyanye n'iki? Twese turi bima. Erega ngiye mfite ibintu nzi mu bwenge. Cyane cyane ibintu byo kuba dukoresha. Ari igi ni nkoko iki cyabanje. Hehe. Iki cyabanje. Yego ra. Cyabanje mu isafuriya. Ku isi. Oya niki cyabanje nyine tu. Hehe. Nkuko tuvuga ngo wenda ngo mbere na mbere nyine habaye Imana tu. Igi ni nkoko niki cyabanje. None se Imana yakubwiye ko hari nubwaga Imana yaremye inyamaswa. Inyamaswa zigaproducinga zigakora uburyo bwacyo. Turabaze igi. Habanje inkoko. Noneho inkoko Imana ishyiraho uburyo bwazo bwo kuremwa. Nkuko umuntu Imana yaremye umuntu igashyiraho icyo bita intangangabo n'intangangore bigakurira mu mugore. Nagwa mutsinda zikuburana. Ashatse kuburana. Azikuburana ku nisho uhita kuwumva. Kandi bafite na proof. Imana yaremye umuntu ahere ku Mana ngiri mu muntu. Ushaka. Ntabwo Imana ngiri. Babu
Ako sha ikibazo cyamukirambabaje. Manacyo. Okay. Ni mvi abapfuguze. Ni fresh byatari. Ndabona time ibiri kugenda. Harya social media zawe ni zihe? Ni Instagram n'umuresha DJ Freaks. Mhm. Simuri buza kubyandika wahasira? Yeah, twabikora mukanya n'uburi no kudijari barabyandika. Ego ni DJ Freaks kuri Instagram, TikTok, Twitter, Snapchat, Instagram na nayivuze. Yeah. Facebook. Freaks kugyandikwa gute? Freaks ni F L I double X. Yeah. DJ Freaks. Ngira ngo ni na fresh rero ngo ngamukurikira ku mbuga nkoranyambaga ze zigeze zitandukanye kubera yuko ni umu DJ w'umuhanga kandi utanga ikizere ariko ubuhanga bwawe katubwumve mukanye. Sibyo? Ka DJ Modereza akaruko gato yako muziki turagaruka turi kumwe na DJ Freaks adukubite mix ntuje kuri ya screen ya The Choice Live.